umuntu usugura inkono ninde hino aba basigajwe inyuma n'amateka bo mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara. Iyo basuye mu mudugudu batuyemo wa Cyamukuza bagusanganiza uruhuri rw'ibibazo by'imibereho mibi, bavuga ko baterwa no kutitabwaho n'ubuyobozi bwabo. Bamwe tubasanze babumba inkono. Ni imiryango igera ku 9, itatu muri yo ikoresha ubwiherero bumwe nabwo budasakaye. Bavuga ko babayeho nabi ngo bijejwe n'ubuyobozi ko bazahabwa girinka ngo bivane mu bukene, ariko amaso yaheze mu kirere. Bavuga ko abayobozi batabasura ngo bamenye uko babayeho, barasaba kwitabwaho. Tubayeho nabi cyane, turabumba inkono ariko ntacyo zitumarira. Ni nka bambwiye ntayo bampaye. Tubabaza se ko nkuko barambwira ngo nzubake ikiraro, ikiraro naracyubatse, barambwira ngo ni gitoya, nta biti mfite, sinabona aho mbikura. Tubonye abadufasha nyine twatera imbere, umuntu akagura n'ako gatungo akakorora. Ese ubwo nk'iyo ni wenda batanze ayo matungo ntibamenye yuko natwe turi Abanyarwanda, bakabona yuko tutayashobora, ubwo se ubundi hari uko twirengagiza kurenza uko? Uyu yubatse ikiraro kimaze umwaka bamwizeza ngo ari kuri lisiti, ari kuri lisiti, yajya kuyizana nk'abandi bakamushyira inyuma ngo wowe ngo ntabwo uyikwiriye. Ariko hashize nk'imyaka ibiri bamwanditse, igihe cyageraho bakamwimura bakashyiraho undi. Turi inyuma, tutaba inyuma se nta gasambu nk'uko tugira, nta gatungo tugira, abenshi bari mu macumbi. Ubwo se iryo terambere ubundi ryaza ntaryo dufite ubundi? Nta n'umuyobozi wundi ugera aha ngaho, mbona turabahejwe n'ubundi ruri cyadukurikirana. Umuntu usugura inkono ninde hino? Niguzwe se amafaranga 50 yazakugeza kuki? Habe n'ikayi y'umwana none hivamo isigaye igura ijana. Nubwo bavuga ibi, Mukantwari Christine ashinzwe imiyoborere myiza mu murenge wa Ndora ahakana yivuye inyuma ibivugwa n'abo baturage, akemeza ko ubuyobozi ntako butagira ngo bubafashe. Barabeshya kuko amatungo barayabona, wenda birashoboka ko inka batarayibona, sibyo? Ariko ntibavuga ngo ntibarayibona kuko hari ibindi bagiye babona. Habwo na nubwo bavuga ngo ikiraro ngo ibiraro birubatse, kuko ntuzi ngo babyubatse ryari, kuko ubundi kugira ngo umuntu ahabwe inka agomba kuba afite ikiraro. Ntabwo rero bajya kumusura ngo basange afite ikiraro bo kumuhinga, ntabwo bishoboka. Abanya barabeshya, twavuze se n'iki kujyayo? None se izo inzo tuba twicaye hariya ku murenge tukabubakira ariho twicaye? Barabeshya, kuko turabubakira n'amazu babamo nayo tububakira. Uretse guhabwa inka n'izindi nkunga zabafasha kuzamuka mu iterambere, aba basigajwe inyuma n'amateka basaba ubuyobozi kubafasha bakubakirwa ubwiherero, bugaragazwa nk'ikibazo gikomeye kuri iyi miryango 9, aho igera kuri itatu ikoresha umusarane umwe mutoya na udasakaye. Ubwo se ubundi twatera imbere nta n'ubwiherero, koko ibyo byanakunda? Didas Niyibizi, Flash FM mu karere ka Gisagara. Aba basigajwe inyuma n'amateka bakaba batuye muri uyu mudugudu, icyo basaba akarere ka Gisagara muri rusange ni ukubafasha bakabagezaho ibikorwa bibateza imbere, dore ko bagaragaza ko kubumba inkono gusa bitabafasha gutera imbere, kuko ngo bizamure nk'umuryango ugamije gutera imbere. Didas Niyibizi, Flash TV mu karere ka Gisagara.